Ni kuva mu rukerera ku kuri wa gatatu tariki ya 10 gashyana mu mwaka 2021 mu bice by'igihugu by'u Rwanda bya Rubavu, Nyabihu, Rutsiro na Ngororero hibasiwe n'imvura iri ku rugero rudasanzwe, aho byagize ingaruka ku baturage bo mu murenge wa Nyundo ho mu karere ka Rubavu mu burengerazuba bw'u Rwanda. Bamwe mu baturage bakaba bavanywe mu byabo, ndetse n'imyaka iri mu mirima yari ihunitse mu mazu n'ibindi bikoresho binyuranye bikaba byangirikiyemo. Ubundi amazi ya sebe ya twayabonye saa kumi n'imwe n'igice yaje abantu bakiryamye, ariko ikigaragara ni uko hari ibintu byinshi yangije. Hari aho yageze mu mazu atwara ibintu, ndetse n'imyaka imwe n'imwe yari ihinze nayo yangiritse. Mu by'ukuri urebye uko ikibazo cyifashe, kugeza ubu ngubu umushinga wa sebeya bari baratangiye kuwukora, ariko uburyo bari kubikora ntabwo byatuma amazi atazongera kugaruka mu baturage. Ikigaragara rero biriya bintu by'imifuka bari gushyiraho ubu ngubu nta burambe biba bifite ubundi, ahubwo njyewe uko ntekereza barebera ku mushinga abapadiri bakoze, bazanye imashini bagura sebeya ku buryo aho baguye nta mazi yigeze yongera kuhagaruka. Ku buryo barebeye ku mushinga w'abapadiri bakoze rero mbona amazi atagaruka mu giturage. Yagiye hagiye ibyo mu nzu byose ibyo kurya n'amabase n'iki byose. Ubuyobozi mwadema twasaba kudufasha mukamana amadorodi ibyo kurya none mukadereza ibyo kuryamirwa. Kubyisi by'amazi bibaye ibyondo. Ubundi turuka iruguru munsi kwa Jamubakara, hitwa Mubakara. Munsi kwa Jamubundi turuka cyane kugira ngo tugereho, n'abandi batugirire amahirwe bakaho bakakora no byadufasha. Sebeya kabisa iraturambiye, iza buri igihe imvura yaguye ikuzura ikagera mu madishi ibintu bikagenda. Ubu sinzi uko tuzabyifatamo, mwadukora ubuvugizi tukareba uburyo ki nenda yino sebeya badukorera akantu ikabitogaruka hano mu rugo. Kwe tubona iza gutyo, niba umuntu ajyamye ukabona amazi yageze mu nzu ariko imvura iguye niho sebeya ibasha kugira ngo yuzure. Mu gihe imvura itaguye sebeya ntiyuzura. Iyi nzu yari ituyemo umusaza bita Spiriyani ari we data w'ukwe. Mbanyuze rero mbageze mbona huzuye ibintu byarengewe. Nibwo mbisemo nari ngiye mu kazi mbisemo kugira ute ngo umufashe. Bakomeza basaba ko Leta yakwiga uburyo yagomera umugezi wa sebeya mu rwego rwo kwirinda imifu itemba mu mirima ndetse no mu miturire y'abaturage. Mu by'ukuri ubundi icyo badufasha urebye ukuntu abaturage bahora basiragira bitewe n'aya mazi ya sebeya, n'ubundi habaho ikintu cyo kutureberera kugira ngo barebe uburyo none abaturage twatura neza kandi tudakangwa n'aya mazi ya sebeya. Leta iyo twayisaba ni ukudufasha gukora ibintu byo twita amagabe, nubwo n'imifuka ntacyatumarira. Ku murongo wa telefone twavuganye n'umuyobozi nshingwabikorwa w'agateganyo w'umurenge wa Nyundo, Leonidas Ntangamabwire, atubwira kuri uyu mwuzure watewe n'umugezi wa sebeya hamwe n'icyubozi biri guteganyiriza abaturage. Okay, aha ngaha ni mu murenge wa Nyundo mu karere ka Rubavu, haraye habwuye imvura nyinshi ariko igwa n'ubundi no mu bice bya Ngororero na Rutsiro, bituma uyu mugezi wa sebeya wuzura. Ugera aha ngaha muri Nyundo ufite amazi menshi cyane ku buryo mu guhera saa kumi z'ijoro amazi yari yatangiye kuva mu nzira yayo ajya mu baturage. Uko bimeze rero kugeza ubu ngubu turi gukora ibarura, ariko mu makuru maze kubona ni uko nta nzu yaguye burundu ngo igwe hasi, ariko zagiye zijya mw'amazi ku buryo bukomeye. Ubu turi kubarura dukurikije ibigo ibice bitatu turiranye, hari inzu yasenyutseho ariko nta uretse ibikoni bimwe byasenyutse, nta mazu manini yaguye.
ikindi nuko mu ma ama turukubarura amazu nanone yagezwemo amazi cyane ku buryo kuyaturura bize inzu zubakishije rukarakara amatafari agenda ajwenga ku buryo n'ubundi inzu zishobora kugwa cyangwa zikaba zitahita ziturwa ako kanya nazo turi kuzibarura no kureba izanyuzwemo n'amazi ariko zishobora guturwa zimaze kumuka nazo turi kuzibarura n'imyaka y'abaturage yangiritse cyane cyane ubare bahinze ibigori n'ibishyimbo nayo agronomi yagiye kureba hegitari zishobora kuba zangiritse uko zingana turabihuza mu kanya ko n'ubuyobozi buri kubidusaba muri rusange nuko bimeze ariko amazi yari menshi cyane ku buryo yambutse na kaburimbo agera ava mu murenge wa Nyundo ajya mu murenge wa Rugerero abaturage bo turi kubasaba n'ubundi kuba maso bakirinda kujya muri ariya mazu yagezwemo n'amazi kuko ayo mazu ashobora kugwa urabizi nk'uko nabikubwiraga amatafari ya rukarakara itafari ryo hasi zimaze kujwengamo amazi iyo hafashwe urya kabiri iryo hasi rihita ryicara inzu ikaba yahirima nuko babwira rero bakaba maso bakirinda kujya muri ayo mazu ikindi nuko n'ubundi hejuru turabona ikirere kimeze nabi nabwo ni ukuba maso kuko imvura ikomeje kugwa n'ubundi umugezi wakongera ukuzura ubwo rero turateganya yuko amazu turabona adashobora guturwa abo baturage turareba bituma gukora ibarura turareba uko twababonera aho baba batuye dutegereje ko aya mazu tumenya ibya yuko uko biragenda si ubwa mbere mu itangazamakuru humvikanye ikibazo cy'uyu mugezi wa Sebeya ukunze gusuka mu bice by'ubuhinzi n'imiturire bikangiriza abaturage ibyabo gusa Leta y'u Rwanda yashatse igisubizo kandi kikivugutirwa umuti kuko muri Werurwe umwaka wa 2019 mu karere ka Rubavu hatangijwe ibikorwa byo kubungabunga umugezi wa Sebeya no gutera amaterasi hirindwa ibyo biza ibyo bikorwa byose bikaba bizatwara amafaranga abarwa muri miliyari 22 z'amafaranga y'u Rwanda Jean-Vie Kamanzi Semigabo, BTN TV, mu karere ka Rubavu, mu burengerazuba bw'u Rwanda.